twatekereje gukora imashini ya ni imashini bita mechanical ventilation. So mechanical ventilation ni imashini ifasha cyangwa ya assista kwinjiza umwuka mu biha no kusohora. Barwayi bari muri situation badakeneye guhumeka ubwabo bonyine bakeneye imashini ibafasha guhumeka. Umurwayi utayifite ari muri situation atabasha kuyibona no gufasha abora gupfa. Rero natwe nk'abenjeniyeri tuba muri biomedical hano muri IPS dufite na faculty ya biomedical engineering kuri diploma level twaratekereje tuba ngo dufite ubushobozi dusanzwe dufite skills twahugira contribution yo guteka nuko rero twategereje gukora eventeta yacu yakorewe mu Rwanda nkuko mubyumva munabibona ifite ubushobozi bwo gukora nk'izindi nizo twaguraga hanze zose. Urumva ikinyenzi kirimo andi moteri hakabamo na circuit za electronique zo kuyikontrola uko iri bukore kuyihutisha kuyigenza gakeya gutyo. Urumva kugira ngo uyihutishe cyangwa ugenze gatoya hazamo circuit ya electronique ku ruhande kugenza gatoya iyo moteri asiga umwuka moteri ikaba producinga noneho ngiye gukoresha circuit electronique ziri programmable nkavuga ati genda gakeya cyangwa ihuti. Nkuko nabivuze twatangiye ku cyumwe twakwegeranya ibikoresho kwa mbere mu gitondo turatangira ubundi twakoraga kugeza hafi saa munani z'ijoro asigaye ubwo guhera kwa mbere ubwo twagerageje kurangiza gutya mu ruzi ejo mu masaa sita dutangira gukora matestingi noneho twatigiye kipoma muri Faisal dufata n'indi muri RBC kugira ngo turebe mejamenti z'igusa ukuntu zimeze. Ubwo tugiye ikizi twari tugifite kubera yuko twarebaga ubumenyi bukenewe tugasanga turabufite niyumva tuvuga ati gupompenga moteri asigaye nkayigera kuri volume nshaka wumvaga ari ubumenyi umuntu afite avuga ati rero ibintu tubiteranyije byazagira bigahura gisigaye tukareba twitabaza abaganga bakadufasha kureba nimba ibintu biri gusohoka koko byemewe. Ubu turi kuvugira kuri mashini nshasha ikorewe mu Rwanda igiye kuzafasha mu kibazo cya covid 19 ariko no mu bindi bibazo dusanganwe mu kuvura indembe mu Rwanda. Cya mbere tubashe kubona mashini ikozwe mu bintu bihendutse dufite mu Rwanda. So twayirebye tujya mu ndani tureba ibintu byose wari ukoresha ni ibintu bishobora kuboneka anytime mu Rwanda. Then cya kabiri ni uko iri gutanga kabisa ibyo twifuza ariko isaba gusa gushyiramo imbaraga kuyifixa neza no kuwenda gukora design nziza kuko ibintu byose aho zingira nayo na so twatanze feedback ku bijyanye na ukuntu dushobora kuyikora gatoya kugira ngo gasifitinge muri ambulance muri mu bitaro ukuntu dushobora kuyihinduramo utuntu duke duto no gukora izindi tests kugira ngo mu minsi mike iri imbere ibe ready yo kuyijyana. Ntabwo tuvuga ngo iyo ibaye ready ni ukuvuga ngo birarangiye ikintu cyose ni quality improvement. Dufite experience twakoze mu mashini no muri izo nganda nyinshi zikomeye zo hanze ni ibintu dukora tuzi tumenyereye. Ikindi dufite imashini kuko waba ari uruganda rurimo na Amerika rwa ari muri Korea no mu Bushinwa imashini yayikoza ikaribura kuri iyi mashini imwereka ibipimo kumenya ko ari byo. Izo mashini turazifite natwe twaguze mu nganda nziza na bankurugero nk'iyi dukoresha iyi twayitiye muri Faisal kugira ngo dufate reference. Faisal isanganywe ICU dufate reference turenga imashini bakoreshaga ishobora gukompurayinga ku mashini dufite. So twamara impungenge rero ko tuzagerageza kuyikora tuyikore neza ku buryo wayikenera yayigura hano atiriwe yongera kujya kugura hanze cyane ko n'ibiciro bitandukanye. Rero tugiye kureba ukuntu twa producing amasaha atandukanye dukurikije input twavanye ku baganga tugenda tuvuga ati nk'urugero iyo muri ambulance azaba ingana gutya kuko ambulance urabona ambulance nk'urugero nk'iyi ngicometse ku muriro w'amashanyarazi ambulance iba ifite bateri asigaye tugenda tuhindura ibyo bintu bitewe n'aho icyo bizakoreshwa.